Ndasuhuza abayobozi ba radio urumuri, ndasuhuza abanyamuryango b'inama mpuzabikorwa ya Société Civile Nyarwanda CCSR, ndasuhuza kandi namwe mukurikiye iki kiganiro aho muri hose, ndabifuriza amahoro. Nitwa Musomesha Loizi, nje mpagarariye umushinga w'ubwiyunge nyakuri, umushinga wigenga utabogamiye kuri politiki y'amashyaka n'ubutegetsi. Uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri ni umushinga nashyizeho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe, nawushinze mfatanyije n'abantu b'inshuti nabo baharanira ubwiyunge. Uwo mushinga ukaba ufite gahunda eshatu. Gahunda ya mbere irebana n'ubwiyunge muri rusange bw'abantu muri rusange. Gahunda ya kabiri ikaba irebana n'ubutabera nita ubutabera mpuzabantu mediation mu rurimi rw'igifaransa, ndetse n'ubutabera bufasha abantu kwiyunga, ubutabera bwitwa mu gifaransa justice réparatrice. Gahunda ya gatatu ikaba ari gahunda irebana n'ubwiyunge ku buryo bw'umwihariko ubwiyunge bw'abanyarwanda. Muri ikiganiro rero ngiye gutangira igitanganiro cya mbere, ngiye gutangira mvuga ku byerekeranye na buriya butabera bushya bwitwa ubutabera mpuzabantu. Numva ko nabo bwagombye kuzajya mu gihugu cyacu, nabwo kubera ko ari ubutabera bufasha abantu kwiyunga. Ntangiriye kuri gahunda ya kabiri, ariko n'izindi gahunda nazo tuzagenda tuziganiraho mu minsi iri imbere, n'ibindi bikorwa uyu mushinga ukora tuzagenda tubiganiraho mu minsi iri imbere. Ku byerekeranye n'ubutabera mpuzabantu rero, mparanira ko bwazagera mu Rwanda bugashinga imizi, kimwe n'uko bumeze ahandi mu bindi bihugu byateye imbere. Nuko nabwitayeho cyane kubera ko n'ubutabera nyine nk'uko nabivuze bufasha abantu, ni imwe mu nzira yafasha abanyarwanda ku bwiyunge nyakuri. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe rero gahunda y'icyari n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, kubera ko ndi kuvuga mu rurimi rw'ikinyarwanda, kandi nanone n'iyi gahunda ya kabiri nayo niyo iza kubunonosora, kugira ngo nerekane muri iki gice cya mbere dutangiye muri iki kiganiro uburyo bwadufasha kugira ngo dukomeze muri iyi nzira yo kugira ngo abanyarwanda koko umwiyunge tuwushimangire tuwuteze imbere. Mu bihugu byinshi byateye imbere byamaze kubona ko ubucamanza busanzwe bufite ibibazo, bityo ababuranyi bamwe bakaba binubira imwe mu mikoberere yabwo, kuko babona ko ubwo bucamanza butabarengera uko bikwiye. Niba rero abaturage bo muri ibyo bihugu barabonye ko ubwo butabera bufite ibibazo, abo mu bihugu byakoronijwe nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda, bagombye nabo kubona ko ibyo bibazo iwabo byarenze kamere. Kandi ni mu gihe, kuko ubwo bucamanza bwabo babuzaniwe n'abakoloni. Niko byagenze n'iwacu mu Rwanda. Ubwo burakari bw'abaturage ni imwe mu mpamvu zatumye kuva muri myaka y'1985 umuryango w'abibumbye ONU ushishikariza ibihugu byose byo ku isi gushyiraho ubundi buryo bwunganira ubucamanza busanzwe mu gukemura ibibazo byabo. Uwo muryango usaba ibyo bihugu gushyiraho ndetse za gahunda zo guteza imbere ubutabera buhuza abantu hamwe n'ubutabera bubafasha kwiyunga. Ibyo bita mu gifaransa nyine le programme de médiation et de justice réparatrice. Ibyo ntibyagombye urebye kugora abanyarwanda twebwe, kuko mu muco karande wa kera abanyarwanda bari bafite ubwo butabera mbere y'uko busimburwa n'ubwazanywe n'abakoloni. Igikomeye kikaba ari ukubuhuza n'umuco wacu w'iki gihe wivanze n'uwawo. Kugira ngo byumvikane neza ukuntu ubwo butabera bushya bwashoboka iwacu Rwanda, ndabigereranye n'ukuntu urugaga rw'abavoka Barodes Avocats, urugaga rwa mbere rwagiyeho. Ngiye gukora iki kigereranyo
kuko abavoka bafite umurimo ufitiye abaturage akamaro wo kunganira ababuranyi mu nkiko no mu zindi nzego z'ubuyobozi, bityo bagafasha ubucamanza n'abayobozi gukora akazi neza mu buryo buhuje n'amategeko. Ubutabera mpuzabantu nabwo bwunganira ubucamanza busanzwe mu kurwanya akarengane. Mu bindi bihugu aho ubutabera mpuzabantu bwatangiye gushinga imizi, abahuza abitwa bahuza ni ukuvuga mu Gifaransa les médiateurs cyangwa se les conciliateurs, nabo bagira ndetse uruhare rukomeye mu gukomeza ubwigenge bw'ubutabera. Bifasha abantu bafitanye ibibazo, ubwo butabera bufasha abantu bafitanye ibibazo kubyikemurira batarinze kunyura imbere y'abacamanza. Reka turebe ukuntu urugaga rw'abavoka rwa mbere rwagiyeho kugira ngo tuze gusobanukirwa n'ukuntu n'ukuntu urugaga byo nakwita yenda nk'urugaga rw'abahuza narwo rushobora kujyaho mu Rwanda. Guhera mu myaka yegera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunani mu Rwanda niho abantu bamwe bake batangiye gukora akazi ko gufasha ababuranyi mu bibazo bafite mu nkiko, ariko batababuranira kuko nta tegeko ryabibemereraga. Icyo gihe bari nk'aba demarisheri. Nyamara kandi itegeko rishyiraho inkiko ryateganyaga ko ababuranyi bashobora guhagararirwa cyangwa kunganirwa n'abavoka, ariko nta tegeko ryashyiragaho urugaga rw'abavoka ryabagaho. Kubera ko ababuranyi baba badasobanukiwe n'amategeko kandi ari uburenganzira bwabo bwo kugira ababuranira, byatumye abo batangiye uwo murimo babona ko abaturage bakeneye gufashwa mu manza kugira ngo zicibwe neza. Ibyo byatumye Minisiteri y'Ubutabera ishyiraho itegeko teka ryemera umwuga wo kunganira no kuburanira abandi mu nkiko. Uwo mu Gifaransa babitaga umwuga mandataire professionnel en justice. Minisiteri y'Ubutabera yari isabwe n'abashakaga gukora uwo mwuga. Iryo tegeko teka ryateganyaga ibyangombwa uwasabaga gukora uwo mwuga yagombaga kuzuza. Uburanira abandi yagombaga kwerekana mu nkiko ikarita yahawe na Minisiteri y'Ubutabera imwemerera gukora ako kazi kugira ngo ashobore kunganira cyangwa kuburanira umuburanyi. Nyuma abakoraga umwuga mushya wari umaze kwemerwa, twishyize hamwe mu ishyirahamwe Association des mandataires professionnels en justice. Abari muri iryo shyirahamwe ariko siko bose bari bafite impamyabushobozi ihanitse mu by'amategeko, harimo abari baremerewe gukora uwo mwuga kubera uburambe bafite mu kazi kajyanye n'amategeko cyangwa n'ubutabera. Abize amategeko bari bake kandi bari banakiniye mu nkiko no mu yindi mirimo ya Leta cyangwa mu bigo byigenga n'ibya Leta. Intambara yo muri 1990 yatangiye mu gihugu mu gihe gushyiraho urugaga rw'abavoka byari bikiri mu mushinga. Nyuma y'intambara ya 1994 abakoraga uwo mwuga wo kunganira no kuburanira abandi mu nkiko, twishyize hamwe mu ishyirahamwe ryacu dusaba ko hajyaho itegeko rishyiraho urugaga rw'abavoka mu Rwanda. Abavoka bahungutse bahoze mu ngaga z'abavoka mu bihugu byo hanze babidufashijemo cyane, nabo gushimirwa. Iryo tegeko ryateguwe na Minisiteri y'Ubutabera ifatanyije n'iryo shyirahamwe rishyikirizwa Inteko Ishinga Amategeko iraryemeza, risohoka ku itariki ya 19 Werurwe muri mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na karindwi. Abagize urugaga rw'abavoka rwa mbere turahira tariki ya 30 Kanama muri 1997. Abatari bafite impamyabushobozi mu by'amategeko bari bemerewe kuburana gusa mu nkiko za kantu n'inkiko zo hasi,
n'iza mbere z'iremezo ariko ntibaburane mu zindi nkiko zo hejuru nk'urukiko rw'ubujurire n'urukiko rusesa imanza. Uwo mwaka ntuzibagirana mu mateka y'ubutabera kuko ni intambwe u Rwanda rwateye nyuma y'imyaka yose ubutabera bwamaze butagira urugaga rw'abavoka kuva igihugu cyabona ubwigenge kandi kugira avoka ari uburenganzira ku muburanyi wese. Muri iki gihe se abanyarwanda twategura dute ubutabera mpuzabantu kugira ngo nabwo buzashoboke mu gihugu cyacu? Muri uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri sinshidikanya ko ubutabera mpuzabantu buramutse bugiyeho mu Rwanda bwakemura ibibazo byinshi byamunze ubucamanza kuva kera, bwakwihutisha kandi bukagabanya imanza mu nkiko, amagereza akareka kuzuramo abantu bataraburana cyangwa batagira amadosiye, ruswa zigacika mu nkiko kuko abafite ibibazo bashobora kubyikemurira ubwabo batarinze guca imbere y'abacamanza, abanyarwanda bakabona ubutabera bubegereye kandi butabahenze, ababuranyi bakarushaho kumva ko ibibazo bafitanye ari bo bireba bwa mbere, uburenganzira bw'ikiremwamuntu bukubahirizwa kuri buri wese, hakabaho ubutabera bubereye bose hose kandi igihe cyose. Ku buryo bw'umwihariko ubwo butabera bushya bwakemura neza mu biganiro ibibazo birebana n'ibyaha byakozwe mu guhohotera Abanyarwanda kubera ubwoko bwabo bitigeze biburanishwa n'izindi nkiko. Ubwo butabera busubiza abantu ubumuntu bwabo batakaje kubera ibyo byaha maze ubwiyunge nyakuri bukagerwaho. Kugira ngo ubwo butabera bushya bushobore gukora neza nk'uko mu mashuri yisumbuye n'amashuri makuru harimo amashami yigisha amategeko akoreshwa mu bucamanza, hagombye nabwo kuzajyaho andi mashami yigisha ubwo bumenyi bwo guhuza abantu bafitanye ibibazo kandi bifuza kubikemura. Abafite impamyabushobozi muri ubwo bumenyi bwa mediation bazakora umwuga w'umuhuza mu Gifaransa bita mediateur. Ku mirenge hose abaturage batageze muri aya mashuri ntibahezwa gukora umwuga. Abifuza kuwukora ariko batashoboye kwiga ayo mashuri muri ubwo bumenyi bahabwa amahugurwa bakaba bahuza reconciliateur mu Gifaransa nk'uko babyita, ariko batari mu rwego rumwe n'ababifitiye impamyabushobozi aribo ba mediateur. Birumvikana kandi ko imikorere y'abahuza bahuguwe reconciliateur itaba imwe n'abahuza babifitiye impamyabushobozi. Icyo gihe itegeko niryo ryasobanura kandi rikagena rigatandukanya imikorere yabo. Ndamenyesha kandi abatwumva ko kuba umuhuza waba umuhuza wabyigiye cyangwa se wahuguye ntabwo bisaba kuba warize amategeko kubera ko umwuga utandukanye n'ubucamanza. Ahangana nagira ngo nsobanure aho bitandukaniye bimwe bitandukanya iyo myuga uko ari ibiri. Umucamanza ashinzwe gufata icyemezo ku mpaka ababuranyi bafitanye yifashishije amategeko, ariko umuhuza we nta cyemezo afata ahubwo afasha abantu gukemura ubwabo ikibazo kibareba, bakaba ari bo ubwabo bakibonera umuti, bakibonera igisubizo, bakabyemeza, bakabigirirana, bakabishyira mu masezerano. Dukurikije rero ko abanyarwanda benshi ndetse na leta nta mikoro ihagije bafite yo guhemba abo bavoka igihe cyose kandi nabize amategeko bakaba atari benshi cyane, biragaragara ko ubwo buryo bwo gukemura ibibazo bibereye rubanda. Ndongera ko ubwo butabera bushobora guhuza abantu benshi, ibyo bita mediation élargie, bugahuza abantu benshi iyo ikibazo nabo kibareba nk'imiryango iyo wakoze icyaha n'uwagikorewe ndetse n'ababuranyi ndetse n'abaturanyi bo ku mirenge.
ibyo bituma abo nabo bamenya ukuri kandi bagashobora kwiyunga n'umunyacyaha bityo amahoro arambye akagaruka muri rubanda. Muri mpuzabantu niyo nyita nyine mpuzabantu ni bwa butabera buhuza abantu aribwo mediation mbwita mpuzabantu. Muri mpuzabantu abafitanye ikibazo bashobora kandi guhuzwa n'umuhuza umwe cyangwa benshi bafatanyije. Ikindi ni uko ubwo butabera bukemura igihe cyose ibibazo byose nta kuvangura gushingiye ku buremere bwabyo cyangwa ku nyito zabyo, bugahuza ababwiyambaje nk'abantu basangiye ubumuntu. Aho ngaho naho murumva ko bitandukanye n'ubucamanza tumenyereye. Abanyarwanda rero duharanira ubwiyunge nyakuri, bamwe tumaze kwishyira hamwe muri nama mpuzabikorwa ya Société Civile Nyarwanda ku buryo twishyize hamwe tukaba ndetse turi muri komisiyo y'ubwiyunge nyakuri. Aho ngaho igikorwa cya mbere cyatangiye, ndizera ko kandi ndabishimangira ko tuzakomeza mu nzira nziza zo kugira ngo dufashe Abanyarwanda kubashakira ibintu byose byatuma ubwiyunge nyakuri tubugeraho. Ku ngingo ya kabiri yerekeranye nanone n'ubwiyunge, nasobanura uburyo bushya mbona nanone bwashobora gufasha Abanyarwanda kugira ngo ubwiyunge butere imbere. Muri mushinga nemera ko ubwiyunge nyakuri bw'Abanyarwanda bukeneye ubuyobozi n'amategeko abugenga. Muri igice cya kabiri cy'ikiganiro ndashaka kwerekana uburyo ubwiyunge bukwiye kugira ubuyobozi n'amategeko abugenga kugira ngo bushobore kugerwaho mu by'ukuri. Biragaragara ko hari abantu benshi bamaze kubona ko ubwiyunge bw'Abanyarwanda ari kimwe mu bibazo by'ingenzi bigomba kwitabwaho kugira ngo dushobore kubana mu mahoro arambye. Niyo mpamvu bamwe muri bo bafite ibikorwa biharanira ubwo bwiyunge. Hashyizweho mu Rwanda Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge, hari abakoze inyandiko cyangwa banditse ibitabo ku bwiyunge, hari abahanzi baburirimba, hari ababukoraho ubushakashatsi ndetse n'ibiganiro mbwirwaruhame, abandi bashyizeho imishinga cyangwa amashyirahamwe yo kubuharanira, hari abasaba imbabazi n'abazitanga, hakaba n'ababafasha kubigeraho, hari abatanga ubuhamya bugaragaza uko biyunze n'ibindi n'ibindi. Ibyo byose birerekana ko dukeneye ubwo bwiyunge koko, nyamara ariko ugasanga Abanyarwanda tutavuga rumwe ku byerekeye uburyo bukwiye kugerwaho. Tukabuvuga mu buryo butandukanye bitewe no kudasobanukirwa cyangwa se n'inyungu buri muntu ku giti cye yabonamo, hakiyongeraho n'akababaro buri wese abafite birumvikana. Byagera muri politiki ho bikarushaho. Urugero rumwe nuko hari abavuga ko ngo umuhutu wese yagombye gusaba imbabazi mu izina ry'ubwoko bwe kubera ihohoterwa n'iyicwa ry'abatutsi byakozwe kuva kera na bamwe mu bahutu babaziza ubwoko bwabo. Abandi nabo bati niba ari ibyo byagumye n'ukuboko ku mututsi wese kubera ko hari n'abahutu bakandamijwe cyangwa bakicwa na bamwe mu batutsi nabo babaziza ubwoko bwabo. Ikibazo umuntu yabaza izo mpande zombi kikaba ari ukumenya ukuntu izo mbabazi zageze Abanyarwanda ku bwiyunge nyakuri koko. Nyamara hari abandi bavuga bati kirazira nta muntu ukwiye gusaba imbabazi z'icyaha atakoze ku giti cye kuko icyaha ari gatozi nk'uko amategeko mpuzamahanga arengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu abiteganya ndetse n'amategeko mpanabyaha y'igihugu akabyemeza. Nuko impaka zikabura gica. Ese ubwiyunge ni iki? Hiyunga nde n'andi? Biyunga bati? Biyunga ryari? Biyungira he? Inzira z'ubwiyunge ni izihe? Ubwiyunge butandukaniye he n'imbabazi? Buhurira hehe n'ubutabera?
imbabazi ni iki zisabwa gute zitangwa gute zitangwa nande zihabwa nde zitangirwa hehe zitangwa cyangwa zisabwa ryari bitewe n'iki nijyo ni ibibazo byose bikomeza abantu bibaza badahuza badahurizaho ese imbabazi zisimbura zishobora gusimbura igihano ese umuntu ashobora gusabira imbabazi gusaba imbabazi gusabira imbabazi ubwoko bwe abantu bari muri bwoko bwe uburenganzira bw'ikira muntu n'ubwiyunge bitandukanira he bihurira he bihuzwa n'iki abashaka kwiyunga babigiraho bate babifashwamo nandi nibande bakwiye gusabirira abanyarwanda imbabazi ibyaha bakoreye abanyamahanga cyangwa ibyo abanyamahanga bakoreye abanyarwanda ni ryari umuntu ashobora gusabira undi imbabazi nibindi nibindi ibyo bibazo byose ni ibibazo abanyarwanda dufite dukunda kujya impaka ariko tukabura uburyo tubibonera igisubizo nyacyo ninde wagombye kubaharira abanyarwanda ibisobanuro bikwiye ndetse agakiza izo mpaka yashingira kuki ibyo bisobanuro yabivana he we yabikura he byagenda gute rero reka ngireze kugereranya ubwo buryo bwo gushakira ibisubizo by'ibyo bibazo mbigereranye na bwa butabera amaze kuvuga ubutabera ubutabera muhuza abantu mbona ko abanyarwanda bashobora gufashwa kwiyunga bashobora gufashwa kwiyunga none nkuko maze kubyerekana no mu butabera mpuza abantu mbona ko no mu byerekeranye n'imibanire y'abanyarwanda dushobora gufashwa kwiyunga mu rwego mu nzego z'ubuyobozi byagenda gute nkuko nabisobanuye nyine ukuntu ubutabera mpuza abantu bufasha abashaka kwiyunga abahuza si abacamanza kandi ntibagira uruhande babogamiraho ariko bunganira abacamanza kugira ngo ubutabera bugerweho neza nubwo ari imwe mu nzira z'ubwiyunge ubucamanza busanzwe ntibuhuza abantu ubutabera nyabwo ni ubutuma abantu bashobora kwiyunga nyakuri bakongera kubana neza mu mahoro ku byerekeranye na politiki nabyo abanyepolitiki bo mu mashyaka nabo bakora politiki y'ubwiyunge butari ubwiyunge nyakuri iyo bayiganisha ku nyungu z'amashyaka yabo abagamije ubutegetsi bw'igihugu aho kuyiganisha ku nyungu rusange z'abanyarwanda bose za rubanda rwose batavanguye niyo mpamvu kugira ngo ubwiyunge nyakuri bushobore kugerwaho bukwiye kuyoborwa n'abandi bantu badakora politiki igamije ubutegetsi icyo ni ikintu gishya nashyize muri uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri muri uyu mushinga abo nibo nita abayobozi b'ubwiyunge ni nayo mpamvu uyu mushinga nanone nawise umuyobozi w'ubwiyunge mu mahoro mu gifaransa guide de la réconciliation pour la paix kuko ugamije gusobanurira abantu imbabazi n'ubwiyunge wifashishije abahanga babizobereyemo kimwe n'uko abayobozi mu butegetsi bw'igihugu bakomoka mu mashyaka abayobozi b'ubwiyunge nabo bagombye kuva mu mashyirahamwe ya sosiyete sivili n'amadini kuko ntaho babogamira ayo mashyirahamwe n'amadini ntaho ababogamiye muri politiki y'ubwo butegetsi aha rero umuntu akaba yashobora kumbaza ariko se abo bayobozi b'ubwiyunge bakora iki akazi kabo kaba kahe hari ibibazo byinshi birebana n'ihungabanywa ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyane cyane iryagiye rikorwa n'abashinzwe kubahiriza amategeko ndetse n'abanyepolitiki bitwaje imyanya yabo ugasanga ubutabera bunanirwa kubikemura kubera kubura ubwigenge ibi byose ugasanga amashyirahamwe n'amadini ariyo abyamagana ariko akabona ingufu zo kurwanya ako karengane kandi n'ubutabera ntibubishobore kuko babutegekwa n'abanyepolitiki amashyirahamwe n'amadini abona izo ngufu kubera ko aba atari mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu niyo mpamvu hakwiye kuzajyaho amategeko yatuma abayihagarariye bagira ubwo bushobozi bwo kurandura burundu ubwabo ako karengane bamagana aho kubisaba abanyepolitiki hateganywa ko ayo mashyirahamwe ndetse n'amadini agira intumwa mu buyobozi bw'ubutabera n'ubwiyunge
ubutabera ubuyobozi butari ubutegetsi bw'igihugu ariko mu butabera ubuyobozi bw'ubutabera n'ubwiyunge. Abo bayobozi b'ubwiyunge nabo basobanurira rubanda uburyo imbabazi n'ubwiyunge byagerwaho maze bakarengera ubumwe bw'abanyarwanda. Kugira ngo imbabazi n'ubwiyunge byumvikane mu buryo bumwe butari ubw'amadisikuru atandukanye cyangwa yivuguruzanya abanyepolitiki banyuranye, ibyo nabyo birasaba ko hajyaho amategeko asobanura neza uburyo ubumwe n'ubwiyunge bikwiye kugerwaho. Ni ukuvuga amategeko nyobozi y'ubwiyunge. Hano rero ndagira ikitonderwa, ndavuga nti ayo mategeko tumabwira navuga nuko ayo mategeko ntabwo yategeka abantu gusaba imbabazi. Ni ukugira ngo abantu mwumve ikiganiro mubyumve neza, tweke kubyitiranya ko ayo mategeko yategeka abantu gusaba imbabazi cyangwa kwiyunga. Oya, ayo mategeko ntabwo yategeka abantu gusaba imbabazi cyangwa kuzitanga, kuko imbabazi ziva ku mutima w'umuntu. Nta nubwo yabategeka kwiyunga, ahubwo yabasobanurira kandi akabayobora abereka uburyo bikwiye kugerwaho. Niyo mpamvu nyita amategeko nyobozi, ntabwo ari amategeko ategeka abantu, ni amategeko abayobora uburyo bw'ingingo bwagerwaho. Ayo mategeko yarandura umuco mubi w'ikinyoma wo guhora, wo kwihorera, wo guhorera no kutagorora abanyabyaha, kutabahana, aribyo bituma habaho insubiracyaha. Nayo yatanga ibisobanuro kuri biriya bibazo nagiye mvuga abantu benshi batavugaho rumwe. Abayobozi b'ubwiyunge baba bashinzwe kuyubahiriza muri ubwo buryo bakunganira abanyepolitiki bo mu mashyaka nk'uko abahuza nabo bunganira abacamanza mu butabera.